twongeye kubasuhuza neza nshuti za The Rayon News, tubasuhuza tunabaha ikaze mu makuru agezweho muri aka kanya. Tubahaye ikaze rero ku makuru mashya avugwa kuri Kazungu Dennis. Ntiyakoraga wenyine Kazungu Dennis amakuru mashya kuri Kazungu Dennis, wicaga abagore n'abakobwa nyuma yo kubasambanya. Ntiyakoraga wenyine amakuru mashya kuri Kazungu Dennis, wicaga abagore n'abakobwa mu kiganiro na Isimbi TV ku muyoboro wa YouTube. Umunyamakuru Ndahiro Valence Papi wigereye mu rugo kwa Kazungu Dennis, aho yiciraga abantu, yavuze ko uyu mugabo atakoraga wenyine. Mu buhamya ngo yahawe n'umukobwa wabashije gucika Kazungu Dennis washakaga kumwivugana, Ndahiro Valence Papi avuga ko uyu mukobwa yamubwiye ko yageze kwa Kazungu Dennis bavanye mu kabari. Bageze mu nzu kwa Kazungu Dennis, yabwiwe ko Kazungu yarasanzwe azi yatandukanye cyane n'uwo bari kumwako kanya mu nzu. Nyuma yo kubwirwa ayo magambo, Kazungu yahise amwaka telefone ye, amwaka n'umubare w'ibanga, nuko maze yiyohereza amafaranga 25,000 yari afite kuri telefoni. Akimara kwiba ayo mafaranga, umukobwa yahise azirikwa amaboko ye, nuko maze bamuzanira agakomba nyaramo ngo barebe ko impyiko se ari nzima. Umukobwa amaze kunyaramo yabwiwe ko impyiko ze zirwaye nta kintu bazimbaza, nuko maze Kazunga mubwira ko atamureka ngo agende, kuko yari yamaze kumenya neza akazi Kazunga akora. Muri iyo nzu Kazungu yahise afata uwo mukobwa aramusohora ngo arebe hanze bwa nyuma, ari nako yagerageje kurangaraho gato umukobwa ahita yiruka amucikiraho yanyuze mu miyenzi yari ikikije urugo Kazungu Dennis yabagamo. Amakuru avuga ko Kazungu Dennis atakoraga ibyo wenyine, kuko yari afite abandi bantu bamufashaga, kuko mu nzu hari harimo abandi bantu benshi bagiye batandukanye. N'ubuhamya tugiye kubagezaho bw'inkumi yahuye n'uruva gusenya kwa Kazungu Dennis wari wamwijeje akazi keza. Muri Kanama uyu mwaka umukobwa wahawe amazina ya Kimana kubw'ihohoterwa yahamagawe kuri telefone n'umugabo atazi wahise amwizeza kumurangira akazi keza. Uyu mukobwa ngo yaherukaga kwandika ku rukuta rwe rwa WhatsApp agaragaza ko nta kazi afite, ndetse uwabishobora yamufasha kukabona. Icyo gihe ngo yahamagawe na Kazungu Dennis amwizeza kumuhuza n'umucuruzi wagombaga kumuha akazi. Akimana ngo yabanje kumusaba kumwibwira bijyanye n'uko atavugana n'umuntu atazi. Undi yamubwiye ko yitwa Kazungu. Uyu mukobwa yabwiye The New Time ati, mubajije nimero yanjye aho yayikuye, yambwiye ko atibuka umuntu wayimuhaye. Navuze ko ntashobora guhura n'umuntu ntazi, bityo ko dukwiye kubanza kumenyana. Akimana akimara kuvuga gutyo, Kazungu yakomeje kugenda muhamagara kenshi, gusa undi yanga guhura nawe. Nyuma y'iminsi ibiri bombi bavugana kuri telefone no kuri WhatsApp, ngo byabaye ngombwa ko Kazungu amuhamagara kuri video call. Icyo gihe ngo baravuganye Akimana nyuma yo kubona isura ye, ubwoba n'urwikerekwe yari afite birashira. Kuri iyi nshuro ngo nibwo yahise anafata umwanzuro wo kujya guhura nawe. Yagize ati, nkurikije uko yasaga narabyemeye, namubwiye ko nzajya guhura nawe nahugutse, nyuma akambwira kuri gahunda zerekeranye n'akazi yanyemereye. Uyu mukobwa ngo nyuma y'icyumweru yaje guhamagara Kazungu amubaza niba bahura, undi amubwira ko nta kibazo. Akimana wari uturutse i Remera mu mujyi wa Kigali ngo yanasabye Kazungu kuyobora umumotari wari wamutwaye mbere yo guhura mu busanzaho mu murenge wa Kanombe. Icyo gihe ngo Kazungu yaranamusengerereye, barananywa baranaganira. Umukobwa avuga ko abonye bumaze kwira aribwo yabajije Kazungu kuri gahunda zerekeranye n'akazi. Ati, icyo gihe yambwiye ko ari bosi we wagombaga kumpa akazi. Namubajije aho bosi we ari, arambwira ati bosi ari mu rugo arahuze. Akimana avuga ko yabwiye Kazungu ko adashobora kujyana nawe. Ariko twongeye kubasuhuza neza nshuti za The Rayon News, tubasuhuza tunabaha ikaze mu makuru agezweho muri aka kanya. Tubahaye ikaze rero ku makuru mashya avugwa kuri Kazungu Dennis. Ntiyakoraga wenyine Kazungu Dennis amakuru mashya kuri Kazungu Dennis, wicaga abagore n'abakobwa nyuma yo kubasambanya. Ntiyakoraga wenyine amakuru mashya kuri Kazungu Dennis, wicaga abagore n'abakobwa mu kiganiro na Isimbi TV ku muyoboro wa YouTube. Umunyamakuru Ndahiro Valence Papi wigereye mu rugo kwa Kazungu Dennis.
aho yikiraga abantu yavuze ko uyu mugabo atakoraga wenyine mu buhamya ngo yahawe n'umukobwa wabashije gucika Kazungu Dennis washakaga kumwivugana Ndahiro Valence Papi avuga ko uyu mukobwa yamubwiye ko yageze kwa Kazungu Dennis bavanye mu kabari bageze mu nzu kwa Kazungu Dennis yabwiwe ko Kazungu yarasanzwe azi yatandukanye cyane n'uwo bari kumwako kanya mu nzu nyuma yo kubwirwa ayo magambo Kazungu yahise amwaka telefone ye amwaka n'umubare w'ibanga nuko maze yiyohereza amafaranga 2025 yari afite kuri telefoni akimara kwiba ayo mafaranga umukobwa yahise azirikwa amaboko ye nuko maze bamuzanira agakomba nyaramo ngo barebe ko impyiko ze ari nzima umukobwa amaze kunyaramo yabwiwe ko impyiko ze zirwaye nta kintu bazimbaza nuko maze Kazungu amubwira ko atamureka ngo agende kuko yari yamaze kumenya neza akazi Kazungu akora muri iyo nzu Kazungu yahise afata uwo mukobwa aramusohora ngo arebe hanze bwa nyuma ari nako yagerageje kurangaraho gato umukobwa ahita yiruka amucikiraho yanyuze mu miyenzi yari ikikije urugo Kazungu Dennis yabagamo amakuru avuga ko Kazungu Dennis atakoraga ibyo wenyine kuko yari afite abandi bantu bamufashaga kuko mu nzu hari harimo abandi bantu benshi bagiye batandukanye twongeye kubasuhuza neza nshuti za Derion News tubasuhuza tunabaha ikaze mu makuru agezweho muri aka kanya n'inkuru ziri guca ibintu ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibitangazamakuru byinshi bigiye bitandukanye inkuru ya Kazungu Dennis n'ubuhamya tugiye kubagezaho bw'inkumi yahuye n'uruva gusenya kwa Kazungu Dennis wari wamwijeje akazi keza muri Kanama uyu mwaka umukobwa wahawe amazina ya Kimana kubwihohoterwa yahamagawe kuri telefone n'umugabo atazi wahise amwizeza kumurangira akazi keza uyu mukobwa ngo yaherukaga kwandika ku rukuta rwe rwa WhatsApp agaragaza ko nta kazi afite ndetse uwabishobora yamufasha kukabona icyo gihe ngo yahamagawe na Kazungu Dennis amwizeza kumuhuza n'umucuruzi wagombaga kumuha akazi akimana ngo yabanje kumusaba kumwibwira bijyanye n'uko atavugana n'umuntu atazi undi yamubwiye ko yitwa Kazungu uyu mukobwa yabwiye The New Time ati mubajije nimero yanjye aho yayikuye yambwiye ko atibuka umuntu wayimuhaye navuze ko ntashobora guhura n'umuntu ntazi bityo ko dukwiye kubanza kumenyana akimana akimara kuvuga gutyo Kazungu yakomeje kugenda muhamagara kenshi gusa undi yanga guhura nawe nyuma y'iminsi ibiri bombi bavugana kuri telefone no kuri WhatsApp ngo byabaye ngombwa ko Kazungu amuhamagara kuri video call icyo gihe ngo baravuganye akimana nyuma yo kubona isura ye ubwoba n'urwikerekwe yari afite birashira kuri inshuro ngo nibwo yahise anafata umwanzuro wo kujya guhura nawe yagize ati nkurikije uko yasaga narabyemeye namubwiye ko nzajya guhura nawe nahugutse nyuma akambwira kuri gahunda zerekeranye n'akazi yanyemereye uyu mukobwa ngo nyuma y'icyumweru yaje guhamagara Kazungu amubaza niba bahura undi amubwira ko nta kibazo akimana wari uturutse i Remera mu mujyi wa Kigali ngo yanasabye Kazungu kuyobora umumotari wari wamutwaye mbere yo guhura mu busanzaho mu murenge wa Kanombe icyo gihe ngo Kazungu yaranamusengerereye barana.